Guhembwa kiregereje, kiregereje bosi, kiregereje. Itariki nigera uzajya ubimenya, harabura umunsi umwe kandi nawe urabizi. Nkeneye amafaranga yo gukoresha yo kuzagura umusanzu, nkagura na mituweli. Yewe nkunda ukuntu nibereye muri uru ako nongere. Mitsutsu twumvikane wayabyenda mitsumba nkubwire, ninde muntu unywera igikoma sizara mu gikari? Ninde nyine muntu unywera igikoma sizara mu gikari? Nyine ningiye kuri toilette ari kari ku meza, kiriya gikombe cyari kiri ku meza. Ndavuga igikoma cyari cyari mu gikari ku meza. Ninde muntu kinyweye? Kandi Mitsu iyi ni inshuro ya kangahe? Iyi ni inshuro ya kangahe? Iyo mbeba uri kuvuga, iyo mbeba uri kuvuga nari nayitegeye muri kiriya gikoma. Niba ari wowe ukinyweye Mitsu, ntabwo ari njye wakinyweye. Uraje urabibona. Njye ntabwo ari njye wakinyweye. Kandi Mitsutsu umaze kubyimba. Hako umaze kubyimba, ahubwo njye hano urangaburira. Mitsutsu niba ari ukuri inshuti cyane na bosi, urasha ndaza kukuregera mabuja. Njye nukibaza imbeba, imbeba nizo zakinyweye. Reka nkwihorere, uretse uraza kuza kubona. Kandi kireka nkwihorere iminsi. Uranga iyo myironge aho ngaho uri gusakuriza mabuja arirwanya. Kandi ikindi umenya ko wowe utigeze unzana aha ngaha, utigeze untanga aha ngaha. Uvuze ngo iki Mitsu? Ntabwo wigeze untanga aha ngaha. Ucunge amagambo uri kuvuga. Ucunge amagambo uri kuvuga nakuregera mabuja. Wansanze ugomba no kuzansiga hano. Nuko usigaye uvuga. Uru hano nayo magambo nze njye kuyabwira mabuja sha Mitsu ndebe. Aguze iki ko tugomba kuba hano twumvikana nk'abakuru. Twumvikana unywera igikoma. Kuri karya rugo nkaba hano kaga. Wajya ucunga igipangu se kandi icyo baguhereye akazu ukagicunga nyine neza. Mama twese twaje guhiga. Mitsutsu mva nkubwire, ntituzajya tugonganira mu masafuriya. Ujye urindira nkwihera ibiryo nk'uko mba natetse, ibi byo kuza kunywera igikoma ndakwiyamye. Ndakwisabye mugabo. Mitsu kanigendere. Yari gasopo narindi kuguha. Kibanza ngiye tubanze tuvugane. Kandi Mitsu sinzi ikintu uri kunshakaho. Banzi. Kandi Mitsu ngo nkubwire Mitsu. Nyine banze nyumve. Mitsu wampaye amahoro. Nyine banze nyumve. Banze njye mubwira. Ikintu ushaka kunyirukanisha. Uragenda da. Aha. Reka mabuja abyuke. Uragenda. Ikintu ushaka kunyirukanisha. Bakwirukana nyine. Rero iki? Iyo umuntu agusuriye ntumusurire akwita ikiburanyo. Nuba uravuze ko uvuze ko nkusuriye, ubu ngubu ndagusuriye Mitsu. Uretse se banze nyumve. Ikindi ari mufata nk'inshuti yanjye ariko sinkimufata nk'umuvandimwe. Uba nanjye ariko niko bimeze Mitsu. Aho bigeze ndarambiwe. Urarambiwe kabisa. Urarambiwe. Nari nanakubikiye ibanga. Irihe banga Mitsu? Irihe? Uyewe ibintu mabuja amukoreye amezi 2 yose arashize. Aratwite, atwite inda yawe. Rero buretse itonde. Ndabibwira, buretse ndabibwira boss. Mitsu nkubwire. Basi! Mbasi wayo mva Mitsu nkubwire. Ndabibwira boss, ndabibwira boss. Mbase Mitsu. Asa subiza ko turi inshuti Mitsu. Ntiduturuka ahantu hamwe. Se wandangiye akazi hano hantu. Mitsu mba nkubwire, umva nkubwire. Noneho n'ikintu ugiye gukora noneho. Ibintu byose uvugana na mabuja. Uretse ibyo tuzamu. Ibintu byose uvugana na mabuja. Mba mbumva. Uko mumugambanira byose mba mbyumva. Ukamugerekaho ngo mujyane kwa muganga kumupimisha inda. Byose ndabyumva. Umva nkubwire, umva nyine. Iki cyumweru cyose ndakuraguriza. Umva none iki cyumweru cyose turakimara nk'ujabura Mitsu nukuri. Ibi na ibi ndakora. Noneho ndanyemo ndagenzi guha nukuri. Mitsu nukuri pe. Bahita banya. Mitsu rwose bamubwira. Urasubiza uko twaturukanye pfiri. Ibyo ngibyo ntabwo. Ndangiye akazi hano Mitsu uragira ngo nurangiye akazi ntushaka kunyirukanisha. Umva nkubwira nivugiraga Mitsu. Ibintu byose. Nari wajyanaga kwa Claudine man. Ibyo ukora byose rero ukomeze wirinde ikintu cyatuma kimbabaza. Kuko rigeze aha ngaha. Akora Mitsu nawe Mitsu mva nkubwire nawe mva nkubwire. Ngiye nakwemereye yuko icyumweru cyose zanyuma tugenzi ku. Ubwo ndajya nzikuzanira hariya hepfo kuri gate zose, ariko nawe uraribika iryo banga urimire n'umuntu. Kandi ikindi uretse itonde ugomba kuzajya umenyera n'ibindi. Asa Mitsu noneho nawe ugiye gutangira kugorana rwose, wari waransabye inyama Mitsu. Ntangiye kugorana. Oya oya mbasumbuye. Ntangiye kugorana. Nandi kuvuga, nandi kukubwira. Nose Mitsu ibindi bintu ushaka we ni ibi. Njyewe nta birenze nta mahoro. Ariko boss nawe nanone kuma cyanyu ugiye kuzakimara. Nibanze unyumve. Nanone boss kurera umwana utari uwe akajyana umugore kwa muganga yishakiye, uretse nyine manabwira yishakiye akamupimisha inda azinga umwana n'uwe arikuruhira wowe ntabwo byakunda. Ako se ubundi wowe n'iki kintu ufite kigaragaza ko iyo nda nayo imuteye ubundi? Sinabakameye. Ukamera abana. Mwebwe amashusho ndayafite. Nyereke iyo video turebe. Mpamvu uri kumfata mukora ivi na ivi. Mitsu nyereke ayo mashusho turebe. Noneho uzi ko nayafite. Yanyereke nyine turebe. Shyira amaboko inyuma. Yashyiriyo. Ntayo shyirayo Mitsu. Nanjye sinyikwereka. Ngaho nyereka turebe. Sonde sha. Ibintu mpamvu zamukoreye. Reba wabibonye? Wabibonye? Waki? Ndakurira telefone. Basi! Waki? Kiramenyo none muri kwe kinyamenyo. Boss. Mitsu. Ari nje nawe ndi boss. Ni wowe boss. King. Ari nje nawe ndi boss wawe. Ni kabisa. Ngana na? Oya. Ninjira bari. Nje ndi kwansa. Uri kwande? Ndi kwansa nagiye koza na wa mutaka. Ari umutaka ngira gutuma. Umutaka ninataye. Ugurire koko. Ndakubwira ibintu bimanegera gute mugenda mbana. Ndabona babarira baravuga n'abahungu bashaka kuvugana nabo. Njya kuzana imitaka banaye gutumye igicucu. Oya. King nawe rero. Guteka waje kubyigira iwanyu. Bose yakunze kugenda mbimenya kabisa. Nyine bisobanura ko waje kubyigira iwanyu. Oya. Hagarara gatatu. Boss. Urifata ukanekera amabuye. Ntabwo bizongera. Ese ukeka ko isoko ry'amabuye ntazo riherereye kuburyo ntagutuma ngo ugende uyazane? Ntabwo bizongera. Ntabwo bizongera. Ibi bintu nsanzwe byakemutse. Mbabarire. Aba bantu ntabwo mucaka ni biraza gukemuka. Bikemuke mugende mukigire mugende mujye mu kazi kabo. Mutsumva imbere genda mvive imbere. Ndaze genda imbere mva imbere genda ntabwo uri kumva ntabwo uri Umunyarwanda. Ndavuze ngo mva imbere ugende. Ntabwo wumva icyo ndi kukubwira. Mva imbere ugende. Urabona ko ibintu byakazera byose noneho umunsi umwe noneho boss aranyica. Uzi ko byero twakoze Mitsutsu abifite muri telefone. Rwose mabuja umva nkubwire ntabwo nasubira mu cyaro. Mitsutsu afite video y'ibintu twakoze kandi yambwiye ngo arayereka boss. Ubu byiteguye rwose. Yakweretse? Nayibonye muri telefone yiwe. Kandi mbikubwire ukambwira ngo boss ngo azava ku kazi atinze, none dore njyewe rwose iyo nda urayikuramo ntabwo yavuka. Nta kintu mbwira mabuja. Cyamusura ukizi. Yanyeretse video arayifite. Gatumwiborere we tuza nta kibazo. Yambwiye ngo ninazajya muha inyama buri munsi iriya video arereka boss. Oya mwihorere cyane mureke. Ubwo nawe ugomba gushaka ukuntu tuzajya turya inyama buri munsi. Oya mabuja umva nkubwire. Umva ndashaka ukuntu ntabwo biri bukunde. Uri kumbwira ngo singire ubwoba Mitsutsu afite video muri telefone. Reka tumuhamagare. Noneho boss aranyica. Reka mubwire tumuhamagare. Hanyuma bigende biteze. Mugenze gakeya. Ndabikurikirana byihorere. Muhamagara umubwira isibe muri telefone. Moya byihorere. Mitsutsu! Mitsutsu! We bengazi! Karame mabuja. Fukamanga. Fukamanga, wumvisha amagambo menshi fukamanga. Nakuzikize. Fukamanga. Asikinga ko. Ntabwo uri kumva ibyo ndi kukubwira we fukamanga. Nabikubwiye kare ko ndi bubwire mabuja. Fukama ntabwo uri kumva ibyo ndi kukubwira. Kwameze. Sinakoze iki? Izo telefone yawe. Nta telefone mfite. Urayifite y'umukara. Telefone yawe. Ngewe mfite telefone. Kandi wasenyeye kare. Telefone yawe. Uhakana ubugaragaramo. Data mabuja arayifite y'umukara. Oya kandi idafite smartphone. Iriya telefone. Kingi waretse kumbeshye. Mitsu. Video zere karasizi. Ushaka kubona ukuntu neye? Ushaka kubona ukuntu njyewe neye? Uzi ko ari umuntu mwiza ubaye iki koko? Mereza telefone yawe ufite. Njye nta phone mfite. Ndashaka kureba video weretse. Njye nabwiye nta telefone mfite. Mitsutsu ntabwo uri kumva ibintu ndimo ndakubwira. Mitsu iriya telefone nini nayibona nanjye ntabwo uri bumve. Ntabwo uri kumva ibintu ndimo ndakubwira. Wanditse mabuja Ntabwo uri kumva ibintu ndimo ndakubwira. Ndashaka telefone ufite. Njye nta telefone mfite. Mitsutsu telefone urayifite. Mitsutsu. Yerekane kandi Mitsu nutayereka. Ndashaka telefone ufite. Mitsutsu. Njye nta telefone mfite. Nayikwereka ifite mama. Aha no boss araje ndaje nahita menya kumubwira noneho. Boss!